Please mbabarira, ihangane urebe iyi video. Ahangaha Bruce Melody yari ari kwitegura akiri muri background, agiye kujya kuri stage nyine, akiri gufata imyuka. Urabona ugiye kundebera stage ya Melody uyigereranye n'iya The Ben. Twagiye kugira ngo ubyumve neza, jya kuri YouTube usearchinge Musanze. Uraza kuvuga ngo impamvu urenze ari kubivuga ni uko ari umufana wa The Ben. Oya, jya kuri YouTube usearchinge Musanze, ibintu byagarutsweho cyane njye nabonye ari ibya Ben. Sinzi niba The Ben ari uko ari we nkunda, ari we bandirecommendinga. Banza nawe ujyeho urebe, bro. The Ben hariya yari agufitiye umufana wisize amarangi. No kugira ubyumve neza, abafana ba Ben benshi bakunze kuba ari aba VIP. Mwarabibonye muri press conference, abafana ba Melody baba bari muri ndagaswi, bateje akavuyo, ariko abafana ba The Ben aba ari abantu biyubashye, bro. Noneho uno mujama yaza gukora ino show wenyine, icyo nzi cyo ni kimwe ndashidikanyaho, nta mufana we wari kurenza itike ya singisa. Ino show abantu bagiriye amahirwe yo kureba, mugani bavuye mu ntara rwose, umweru witandukanyije n'umukara. Uretse ubanza urebe ibi bintu neza, nyuma uraza kujya muri comment umbwire ati: "Ese koko ubundi ubonye 001 akaba yari indere?"